None se boss. Yo. Wabagaye bobo. Shamusa na bagino papa. None se bossi, skunu gute man. Sha skunu ni fresh kabisa. None se man kuma na mugiye gutobora, tuno nurumva imeze bitse bura umva umwanya uzatanira tu ari nkuye man. Jibwana tugiye burana kubenshi man. Ntago mbashaka imyanya ya mbere mu ijuru ntazaba ntuwanyu. Ndashaka byibura kwibera uwanyuma mu isi ariko nanjye mu ijuru nkabakoma. No se bogi buriya skuru mani tu na yahe masomo wemera tu wiyumva mu byadana sha mwana musa burage nta kubeshya ebana na skuru barabizi buriya free time naranje ebana niyo masomo nemera byadanje kuburyo nabonye meshe sha mpa naraburije nta kubeshya no se mani bogi buriya tuko zo bundereho amatora tu ya ministri buriya wumva zaba Guwe ministri mani umva rwose ipiganwa uzapiganwa ari Ebana subizi se mani kuri ya myanya nyine ya danje kabisa y'ibirangirire burangiye no kwita ubundi ni yamamariza kuba ministri w'ubugorye tunono kabisa ku buryo abanzi bazavuga ati si bini biki umukanja dukore None se maboy yo Buriya tuhomu buriya tu niye story pet wawe agutera kumvira kwishe mana Ebana shaho musterekana na gupinga story Ebana ejo peti yaransekeje ejo yaraje nyine kubera ku guceri bwari bwabuze munsi nyine turaburara tu none peti araza nyicari ruhande Ebana uzi story ya neye mwana kagire groupe je ya yarambiye ati papa turabizi ati none twongiye kuburara waburimbwa na kubeye Nese maboy yo buriya tu iriya toyi iwanyu nta kibazo mani njye igutera wanje cha mwana iratu njye buramba naranayivugura ariko papa arambwiye ati reka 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 ataka kantu karankorera tu ariko maboy yo unono nta kiri kibazo tukaguteye wanje shati nta kubeshya umusa bura nanjye karakine ati burari nk'igihe mpandimo tinyibaza ati se nk'ubu peti wanje asanze nikanira byagenda gute Ariko maboy uranyemeje tu cyabari gidereza umusa subizi